umuntu uri igiti uri inyamaswa uri iki baba ari Mana y'u Rwanda mana ishobora byose ubu koko makiriro ndanze mbaye ikigoryo mu muryango mbaye igicibwa umuntu w'umugabo imyaka 40 na hafi 50 katinya ku mwana mbyaye umwana wa munywanyi wanje uriya mwana rwose naramuhemukiye koko umwana w'uruhinja nkamutinyuka umuntu w'umubyeyi wari ufite icyubahiro mu muryango wajyaga gusaba abageni ariko ubu ibi bintu nabikoze gute kuko nari nasaze nari nasinze yewe mbega gutakaza ikuzo mbega kubura ubwenge baca umugani mu Kinyarwanda ngo yikura mu icupa Naika gukura mu bagabo makiriro mbaye mgape makiriro ndasebye imyaka 25 umushinja cyaha yansabiye byanga bikunda umucamanza azayikatira tu kuko gusambanya umwana uri munsi y'imyaka 18 uri umuntu w'umubyeyi umuntu w'umugabo byoroshye kandi koko niko bimeze Ose koko iki gikuta nzakirega gute koko mana yanjye ariko se wa mugabo nawe umuntu w'umugabo kandi ndabona ukoze umuntu nihanira umugore akamukosora koko ibintu bibi ntambara ku buryo mwavuga ngo nta n'ibintu by'igitangaza tuzamugabo ariko se ubundi uba mu cyegihugu igihugu kidakurikiza amategeko kugeza aho kubita umugore nko kubita itungo koko uzi ko n'amatungo nayo atagikubitwa n'amatungo nayo asigaye yoro none si umunashinje iki ni igiki munshinje nagize hari umuntu nishe urakekwaho gukubita umugore kumukomeretsa no kumubaza ku nkeke ibyo byaha rero byose nibiguhama uzahanwa n'amategeko Oya rwose oya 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 rwose ntabwo nigezemo kubita ntabwo nigezemo komeretsa ahubwo n'uriya mugore muwarakeye wamuzanye hano umushuka kandi uriya mugore umushuka rwose ni uje no kumusenyera rega buriya uzi ko buriya uriya mugore nta n'umugabo afite ubwo rero abagira ngo amere nkawe ahubwo mbonereho kumwiyama ndamwiyamye rwose dore mwiyamye imbere yanyu ntazangarukire mu rugo nta kibazo n'ubundi nta guhamije icyaha twebwe icyo turimo ni ugushaka ibimenyetso waba urengana ukarengana urugo twasanga utarengana ukagezwa imbere y'ubutabera ubwo rero nimureke nitahire kuko ibyo byaha byanyu mukomeze mubishakire ibimenyetso mubishakire nimusanga naramukubise mugasana rigeze nanamukoraho uretse uriya mugore unyinjira mu rugo akaza kumushuka rwose muzamfunge oya tugiye kuba tukubitse kugira ngo utasibanganya ibimenyetso none se mugiye kumfunga muti w'amenyo kagira inkuru nzakugenda kire gute urumva ibyo nenzi ko byoroshye narakubititse urumva natangiye mu ruturuturu saa 12 nari ntangiye akazi ubyuka kare kare cyane uribyutsa kabisa narakorobye ubwo ngo nihaye sikaje yuko ndibikore ndabyuka ndakoropa noza ibyombo maze koza ibyombo njya gushaka kuzana amazi
imodoka ndayatsangiye genza amazi ya jibu yo kunywa ndagije ndaza ndakubura urakubura nyuma yo gukubura njya muri toyi muri suku muri dushe aho se ndarangiza madam bose arari ndambwe ni wewe urebe televiziyo n'uruha wiryamire ungiye unyihorere ndagakora ndibintu urumbwiye ubwo ndangije isaha yo guteka ibirageze saa tanu saa sita zari zikubisemo imirimo kandi icyo yacyanyishe sindi kubona ibyo nakoze kandi nakoze turateka ubwo ntumbwe ibyo gufura byo ntabwo nafuze kubera akazi kambanye kenshi ubwo se watekerezaga iki muri ako kanya mba nagiye guteka nka saa sita saa saba mba ndatetse nararangije mbwira imana ni imana ibyo nagiye mvuga mbabarire mbonye ngo uburyo abagore baguye uburyo abagore baguye ndabibonye ntabwo nzongera gukirensa imirimo abagore niho nahise mvuga nibyo wambwiye wagira ngo wari uzi ko abagore bavunika bavunika ndabizi neza kabisa buriya niyo mahirwe yanjye ese ubu uzampa iki ko nakubwiye ukabyumva ntubyumve wumva aho tunywereza ntuhazi ntituva mu kabari nakora tuva mu kazi duhitire kuko n'umugore nahise ndeba umugore ndamugaburira mbona ukuntu arya yishimye mpita mvuga ngo wowe reka ubwo nayizinze imvune n'imbaraga nakoresheje mu gihe njye ntabyo nahaga agaciro mu by'ukuri ntabwo ugeze umusaba imbabazi gusa urumva se ibyo ngibyo byabura narazimusabye ariko nzanongera ntabwo nzigera nicara igihe cyose nzamubwira ngo pardo igihe cyose mubwire ngo pardo kugeza igihe azabona yuko natangiye kumuha agaciro uzi ukuntu namutukaga ngo yirirwa azunguza amabuno ngo yiga yikaraga ngo akaguruka kandi ngo ntacyo akora baca umugani w'umunyarwanda njye wumva imbaga urabizi nanze kumva nanze no kubona nanze kumva ya ubwo nyine urambwiye tu narabonye umukobwa ndabona atangiye kuyimenya ahubwo ibi bintu byawe ubwo watangiye kubikunda n'umuziki tuzabigira bizinesi kimwe kigende gikompuretinga ikindi ube mariti talentedi pana akantu kamwe nimba pentire ari iyawe yikore muzika yikore mu gihe muzika itari kure seringa ukore pentire pentire niza seringa ukore muzika how is it okay kakumva ndabikunda yagiye ankurikira ngiye nkagira ngo ni ibintu byo gukina ariko urabona nka pen iyi taburo ntayikoze icyumweru wenda abantu iyi yakorwa mu minsi ibiri ariko umwana ugitangira kubona na taburo mu cyumweru usaba kajya kuri iki ngiki ngiki fise zafite imyaka 17 wow sava wowe uzajya i Burayi aho naturutse mbyiga wowe uzajya ugiye gucuruza yes that is my dream yes ntiwari uzi ko nabaho udahari iminsi iba mitindi bikakugaruka noneho uri kwicuza ni gupfa bikakugaruka yawe ntabwo imeze neza urumva ko urimo uratetereza oke dusubire mu rimwe ntiwari uzi ko nabaho udahari iminsi iba mitindi bikakugaruka none reba uri kwicuza I got one job plus how can you get away ngwino twumve rero byagutwara se mbamutse nyiguhaye ejo nkarara nyitunganye
Ejo? Kuko ya, indirimbo imaze amezi abiri. Ntabwo ushoboka. Wakwihangana ko nona ntabwo gukora indirimbo nziza bisaba kuba uri muri mutu nziza. Ntabwo ndi tayari ku buryo twayikora ngo izimeze uko ushaka. Icyo ni ikibazo cyawe, uyu muporisi agomba kuba ari muri moto. Indirimbo imaze amezi abiri z'abandi mpura nzuzikora. Yes, ndabizi ariko ugomba kwihangana, niko bimeze. Niba utabishaka umbwire nguhereza amafaranga yawe ntaribi. Ariyo ukeneye tuzayikora ejo. Ejo uri tayari twayirangiza. Nta kibazo kabisa. Kuko ushobora gukora ikibazo cyawe, mpura nsanga urimo urakora umuhanzi umwe, sinzi. Ineza yabaye ikibazo, ineza ejo, ineza mu gitondo, ineza nijoro, ineza. Oya, ibyo ni ikibazo kiri private, ntabwo ari ngombwa ngo nawe ubyinjiremo. Ku buryo indirimbo yanjye izamara andi mezi abiri. Ikibazo ntakubwiye suggestion yanjye, niba udashaka ko nyikohereza ejo, mbwire ngo amafaranga yawe. Okay. Uri ushobora ko ejo tuzayirangiza. Cyane rwose, nta kibazo. Ejo mu gitondo. Saa mbiri. Okay. Sawa. Si mama. Badakoma ahe. Cyangwa ntiyamenye ibyambayeho. Ariko utazi ibyabaye ahubwo kuri so. Ni ibiki se? Erega bari abagabo bari inshuti nk'abazazira rumwe. Umuntu warafunze. Yabaye umufatanya cyaha se? Oya. Yazize icyaha cye rwose pe. Erega buriya Kanya, igihe cyari kigeze ngo nanjye mvuge ihohoterwa rinkorerwa. Kuko rwose umutima wanjye wendaga guturika. Ubuze byagenze gute? Urabona cyagiye nkimara kuva kuri Isange One Stop Center. Burya naje nisobanukiwe, namenye uburenganzira bwanjye. Urumva? Ndaza ndavuga nti ubu ngubu aho bigeze. Kubera ibyo nari maze kuhigira. Birakwiye ko ngaragaza akababaro kanjye. Burya rero ntaragira naho ngaho. So akimara kumenya iriya nkuru y'uko Makiriro yagufashe, yaje yariye Amavubi. Araza aranyadukira, arakubita, aradiha, ibi byose hano, neza ndagenda mbintere. Namukuyeho namuhora akeye. Sinzi ukuntu yabigenje arabigenza, mbona mumpuye hejuru. Ntibyarangiriye aho ngaho. Yahise afata telefone ahamagara ya nimero yigeze kumpa ya 35512. Ngiye kubona mu kanya nk'ako guhumbya, nibwo nagiye kubona mbona ubutabazi buraje. Nuko mba ndokotse ntyo. Ntabwo byari byoroshye pe. Ndumva yari akwishe. Burundu. Sha mama, gusa nanjye hari ahantu nahigiye ibintu byinshi. Baramfashije, ubu namaze kumenya uburenganzira bwanjye. Ubu sinshobora kubona umuntu ahohoteye undi ngo mureke. Bya bindi byo gucicikira cyangwa umuntu akakireka. Sinshobora. Ubu namaze kumenya ko umuntu wese afite uburenganzira bwo kubaho neza. Kandi akaba hatuje. Mama, kandi ni ukuri nawe warakoze. Nawe warakoze mwana wanjye. Ni ukuri warakoze cyane. Ubu nyine papa azaba yarasobanukiwe, mama yanjye ndishimye, ntabwo wabyumva. Nanjye ndabyizeye. Dukwiye gushyira hamwe twese tukarwanya ihohoterwa.